muzamura ibiganza byanyu by'iburyo. Mwabizamuye. Rimwe kabiri gatatu. Oya we mwe muretse gukoma amashyi. Muzamura ibiganza byanyu by'iburyo, abafotora bafotore, abandi nabo babicunge neza. Muravuga cyane ngo ndabyemera. Gatatu. Aha, amazina mwamaze kuyavuga. Bango nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo. Abagabo bose basubiremo. Nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uyu, ko nemeye kujyana uyu. Buri mugeni ahindukirire, buri mugabo ahindukirire umufasha we bamaze gusezerana amuhoberi. Musubiremo cyane uvuga ngo nkwambitse impeta y'urukundo, ngusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose, mbihamije mu izina rya Data wa twese. Vuga ngo nkwambitse impeta y'urukundo. Abamama basubiremo. Ngusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose, mbihamije mu izina rya Data wa twese, mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amena. Imana ibaho umugisha mwinshi. Hita umuhobera rwose ntureba. Imana ibaho umugisha. Ibyiza ntawabigaya, n'uwabigaya yabahinyuye Imana. Ni mwiza pe, yangiriye neza, ashimwe Uwiteka. Ni mwiza pe, yangiriye neza, ashimwe. Dufatanyije gushima ko mbabonye, nkabona ndabazi, bahawe amahoro na jambo. Bariya ni bande dufatanyije gushima ko mbabonye, nkabona ndabazi, bahawe amahoro na jambo. Tubiriza amazi, bahawe amahoro na jambo, bahawe amahoro na jambo, bahawe amahoro na jambo, bahawe amahoro na jambo. Ahubwo rero reka tuvuge kuri Rubasha, reka tuvuge kuri Imana itanga umunezero, reka tuvuge kuri Imana itanga ibyishimo. Haleluya! N'uyu munsi wongeye kutunezeza.
unejeje imitima yacu, ntuhabwe icyubahiro. Haleluya. Ni mwiza pe, yangiriye neza, ashimwe. Uwiteka ni mwiza pe, yangiriye neza, ashimwe. Yangiriye neza,
amaraso akomeye ku musaraba niho dukomoka. Waratubyaye, uratwishimira kugeza aho uvuga ngo nibigutera isoni kwitwa data, natwe nibidutera isoni kwitwa abana bawe, abahungu n'abakobwa. Uyu munsi twarawushatse, uyu munsi twari tuwutegezanyije amatsiko tuwugezeho. Mukozi wawe ugiye gusoma ijambo ryawe, mukozi wawe ugiye gusezeranya abageni bacu, turamusengeye n'umuha umugisha, kandi abageni bacu bumva aya masezerano bayandike ku nkingi z'imitima yabo. Mumvise gusenga kwacu urakoze mu izina rya Yesu, amen. Ndagira ngo wenda nibwire abashyitsi. Nitwa Pasiteri Anastase Hagenimana, ndi umushumba w'iri torero. Mugenzi wanjye yari amaze kubivuga. Uyu munsi Imana iduhaye umugisha ukomeye, kandi namwe murabibona. Twongere dukomere Imana amashyi menshi cyane. Nagira ngo tudatinze kubera ko igihe cyo ntabwo kitworoheye, tuze kuranga bwa nyuma bene data, kugira ngo turebe ko imiryango mucyemera ko uyu munsi bagirana amasezerano imbere y'Imana n'imbere y'imiryango yabo. Mwese nta kibazo, nta mugeni mufiteho ikibazo, ubwo muceceke nyine mubashyigikire, kuko n'ubundi mwaje kubashyigikira. Turanabakiriye mu izina, dukomere Imana amashyi tubishimira, hanyuma bongere bashike mu byimbo byabo. Ariko mu by'ukuri Imana yaduhaye umugisha, iduha ubukwe burenze bumwe, ari byo ngira ngo na pasiteri yavugaga. Si ibyo kwishimira torero ry'Imana, Imana ibaha umugisha mwinshi. Reka rero dusome ijambo ry'Imana. Gusenga twamaze gusenga. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, igice cyaho ni cya 2, umurongo wa 18. Kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Uwiteka Imana irema mu butaka, amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose, bizanira imenye uko abyita. Ingingo aba ari ryo riba izina ryacyo. Uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, ariko umufasha umukwiriye yari ataraboneka. Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura, arasinzira, imukuramo urubavu rumwe, ihasubiza inyama. Uwo muntu aravuga, urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore, imushyira uwo muntu. Aravuga ati, uyu ni igufwa ryo mu magufa yanjye, ni akara ko mu mara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Imana itugirire neza. Haleluya. Kansoma irindi jambo rimwe, nubwo nasoma ahantu hatandukanye, ariko birasobanutse, sindi butinde mu busobanuro, ahubwo no kwibukiranya ku nshingano zitandukanye dufite mu miryango yacu.
Imigani 18:22 18:22 haravuga ngo ubonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Haleluya. Ubonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Reka nsabe abagabo mwese, abasore bacu, muhindukirire abo bafasha, abo basheri mwazanye, mubabwire ngo muri beza. Mundebere ko bose babasha kubibwirana. Mubincungire rwose. Babikoze tubaha amashyi menshi cyane. Iyo usomye Imigani 19:14 ho haravuga ngo urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi be, ariko umugore witonda umuhabwa nande? Umuhabwa n'Uwiteka. Musuhuze umubwire ngo Uwiteka arakumpaye. Sindayiga. Mubwire uti Uwiteka yakumpaye. Niyo soko y'ubwenge izabafasha kubaka urugo rwanyu neza. Haleluya. Haleluya. Icyambere ngo nukubaha. Kubaha. Mwagiye ntimuhari kubaha iki? Kubaha Imana. Nibyo bizabafasha, nibyo bizabashyigikira mu kubaka urugo rwanyu neza. Bageni, muri bike mushobora kumva uyu munsi, icyo ngicyo nacyo mucyumve. Ujye ugira ishyaka ryo gufasha mugenzi wawe, mwubaha Imana kandi musenge. Icya kabiri ni ukubahana namwe ubwanyu. Kubahana ubwanyu, kumvirana, mugenzi wawe ukamwumvira, mugenzi wawe ukamwubaha. Niba uri umugabo wubahe umugore, niba uri umugore wubahe umugabo wawe, kugeza ubwo umuntu wese abonamwo umumaro mugenzi we. Haleluya. Haleluya. Kugeza ubwo akubonamo umuntu w'umumaro Imana yari ikwiriye kuzana. Kugeza ubwo wa mugabo we, kugeza ubwo wa mudamu we, umutima w'umugabo, umutima w'uwo mubana ugutekereza, ukumva ni wowe utekereza gusa. Akumva ubwo atarataha nta mahoro afite, agutekereza kubera urukundo, kubera kumvira, kubera kubahana. Imana itugirire neza. Usomye mu Befeso 5:22 haravuze ngo bagore mugandukire abagabo banyu nkuko mugandukira nde? Nkuko mugandukira Kristo. Icya gatatu ni ukugirirana urukundo n'ineza. Kugirirana urukundo. Haleluya. Haleluya. Mugirirana urukundo, mugirirana ineza. Bibiliya yaravuze ngo kubwira ijambo ryiza. Ijambo ryiza. Umuntu ashobora kuza yarakaye, yababaye, yiriwe yirukanka, ariko wamubwira ijambo ryiza rikururutsa umutima we, akumva aranezerewe. Rero mugomba kugirana urukundo n'ineza, bigatuma mu rugo rwanyu hahora amahoro. Mugenzi wawe mugira urukundo n'ineza, wimucyurira ibyashize. Mugenzi wawe mugira urukundo n'ineza, wimuhoza ku nkeke. Mugenzi wawe mugira urukundo n'ineza, wituma asuzugurwa mu bantu. Ahubwo muha agaciro, muhesha agaciro ku buryo nawe umutima we utekereza wowe gusa. Imana itugirire neza. Ikindi nababwira no kudahemukirana, kuba inyangamugayo. Bahoze babivuga, ukirinda ingeso mbi izo arizo zose zatuma uwo mwashakanye agutekerezaho,
uwo mwashakanye ahangayika kubera wowe, ahubwo ube igisubizo cyiza, ube umuti w'ubuzima bwe, ku buryo mu by'ukuri umutima we ukomeza ukagutekereza. Iyo usomye Imigani 31:11 ubona amagambo menshi kandi meza avuga cyane ku mugore mwiza w'umutima. Muze gusoma icyo gice aho Bibiliya ivuga abyuka kare, atunganya ibyo mu rugo, ashyira ku murongo ibyo mu rugo, ntatuma mu rugo haba umwuka mubi, arategura. Uzi ko Bibiliya izi ko no gutegura neza ari byiza, bihesha agaciro umuryango wawe. Haleluya. Mwagiye mugaruke hano. Haleluya. Bibiliya irabizi. Ngubonye umugore mwiza, nabonye ikintu cyiza cy'agaciro. Bene data bagabo, bene data basore, Imana ibahaye abagore beza b'umugisha, mu byishimire kandi tubashimira ko mwahisemo gukora ibyo gukiranuka. Imana ibaha umugisha. Pastor arakoze, ngira ngo ni Aimable na Divine, nibyo? Ego, nabo bari bakitegura, mwiyumvemo ikaze mu izina rya Yesu. Ikindi navuga ni ukwita ku rugo no kumenya umuryango wawe. Ntabwo kuba umugabo ari uguhunga imirimo, ntabwo kuba umugore ari uguhunga imirimo, ahubwo mugomba gufatanya muri byose, mugomba kuzuzanya muri byose. Umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza yita ku rugo rwe, agafasha umuryango we gutera imbere, nk'uko nabivuze hariya mu Migani 3:17, ngo arabyuka kare, ngo akajya gukora, ngo arambagiza imirimo akayigura, atekereza ibintu byatuma urugo rwe rutera imbere. Kandi ibyo byose mugomba kubifatanya mu kuzuzanya kugira ngo urugo rwanyu rurusheho kuba rwiza. Soza message nto navuga, umugore mwiza w'umukristo cyangwa umugabo mwiza w'umukristo ni uwubaha Imana, akubaha umugore we, niba ari umugore akubaha umugabo we, akagira urukundo n'ineza, akarangwa n'ubudahemuka kandi akita ku rugo rwe. Iyo umugore cyangwa uyu mugabo afite izo ndangagaciro, urugo rwe ruba rwiza. Mbifurije kugira urugo rwiza mu izina rya Yesu. Ayo mashini barayi Imana tuyakome cyane. Tubifurije kugira urugo rwiza. Kandi ntabwo urugo rwiza rugirwa n'ibintu ngo yanga impamvu urugo rw'abari abantu ari rwiza ngo bafite amafaranga. Oya, mushobora no kuba ntayo mufite, mukanyurwa nuko mumeze, urugo rwanyu rukaba rwiza. Haleluya. Haleluya. Izi ndangagaciro twavuze muzizirikane, muzigenderemo, Imana ibubakire kandi turatura umugisha mu rugo rushya. Abantu babimenye, muri abageni, abantu babimenye, uyu munsi Imana yaremye amateka mashya. Mugiye kuba abantu beza, abantu babayoberwe, kubera ko ubu bwiza bw'Imana bugiye gutangira kubabaho bushyashya. Haleluya. Haleluya. Imana ibaho umugisha, mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka nsabe
abageni bacu bahaguruke. Hari icyo tugiye kubabaza kugira ngo twumve ko baza kubyemera koko bemera gusezerana, hanyuma nibiza gusoza turakurikizaho indahiro. Ngiye kubabariza rimwe kugira ngo bize koroha, hanyuma ngiye gusoma icyo nshaka kubabaza, hanyuma ndajya mvuga amazina, noneho muze kurambura ibiganza byanyu, ariko byo baraza kubaha mikoro, cyangwa se muravugira icyarimwe, umuntu wese avuge ngo ndabyemera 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 ndabyemera, kugira ngo tuze gukoresha umwanya neza. Imbere y'Imana ishobora byose, iz'umutima wawe, imbere y'itorero n'imiryango yanyu, ndakubaza wowe Ndereyimana Firemo na Ayurugo Rugira Janvier ndetse na Niyigaba Theoneste na Murwanashyaka Jean d'Amour, Musafiri Jean Claude, Habimana Vedasta, Nizeyimana Jean Paul, Dusabimana Patrick, Mutimukunze Jean de Dieu, Sibomana Aimable, Sindayigaya François, Habumugisha Alphonse, Habarurema Aimable na Munyaneza Gilbert, ko wemera kubana n'uyu. Ubwo ndahera kwa Ndereyimana Firemo, n'uyu Nyirandayishimiye Saverina. Ayurugo Rugira, wemera kubana n'uyu Nishimwe Pelagie. Niyigaba Theoneste, ko wemera kubana na Mukeshimana Ernestine. Murwanashyaka Jean d'Amour, ko wemera kubana na Bagure Josiane. Musafiri, ko wemera kubana na Muhawenimana Francine. Habimana, ko wemera kubana na Mukanyandwi Jeannette. Nizeyimana, ko wemera kubana na Mukambarushimana Epiphanie. Dusabimana, ko wemera kubana na Musengimana Godanse. Mutimukunze, ko wemera kubana na Mukanyandwi Dativa. Sibomana, ko wemera kubana na Mutimukeye Chantari. Sindayigaya, ko wemera kubana na Niyonshuti Edisa. Habumugisha, ko wemera kubana na Horusenga Rachel. Habarurema, ko wemera kubana na Kwihoreze Divine. Munyaneza, ko wemera kubana na Umutoni Nadine. Ngo akubere umugore mushingiranywe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene. Uzareka kwifuza abandi bagore, uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanwa n'urupfu, cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Abagabo mwese murazamura ibiganza byanyu by'iburyo, kandi abo mugiye kubana twabatongereye imbere y'Imana ishobora byose, izi imitima yanyu twabababwiye. Muravugira icyarimwe ngo ndabyemera cyane, kandi eka mbabarire gatatu, rimwe kabiri gatatu. Tubashimire cyane, izo mpundu zivugira Imana mu izina rya Yesu. Kobwa bacu ko bemera kujyana n'aba basore,
ntawamenya niba bakibirimo, reka nabo tubabaze. Imbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wawe, imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu, ndakubaza wowe Nyirandayishimiye Savera, ko wemera kubana na Ndereyimana Firemo, Nishimwe Pelagie, ko wemera kubana na y'urugo rugira Janvier, Mukeshimana Ernestine, ko wemera kubana na Niyigaba Theoneste, Nibagwire Josiane, ko wemera kubana na Murwanashyaka Jean d'Amour, Muhawenimana Francine, ko wemera kubana na Musafiri Jean Claude, Mukanyandwi Jeannette, ko wemera kubana na Habimana Vedasta, Mukambarushimana Epiphanie, ko wemera kubana na Nizeyimana Jean Paul, Musengimana Godanse, ko wemera kubana na Dusabimana Patrick, Mukanyandwi Dativa, ko wemera kubana na Mutimukunze Jean de Dieu, Mutimukeye Chantari, ko wemera kubana na Sibomana Aimable, Nyirashuti Edissa, ko wemera kubana na Sindayigaya François, Horusenga Recho, ko wemera kubana na Habumugisha Alphonse, Mwihoreze Divine, ko wemera kubana na Habarurema Aimable, Umutoni Nadine, ko wemera kubana na Munyaneza Gilbert, ngo akubere umugabo mushingiranywe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima, mu bukire cyangwa mu bukene, uzareka kwifuza abandi bagabo, uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe, muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanwa n'urupfu, cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Ndebera bose ko babivuze bavuge ngo ndabyemera, mubindebere rwose, mumbe hafi. Muri kureba muzamura ibiganza byanyu by'iburyo, mwabizamuye, 1 2 3. Oya we, mwe muretse gukoma amashyi, muzamura ibiganza byanyu by'iburyo, abafotora bafotore, abandi nabo babicunge neza. Muravuga cyane ngo ndabyemera. 3. Babyemeye ko mwabimye amashyi yo kubashimira se. Tugiye rero kumva amasezerano yabo, noneho barahira, n'ubundi turahera ku bagabo cyangwa ku nyito dukoresha. Baraza noneho gukoresha mikoro kugira ngo bigende neza. Sinzi niba hari akamikoro kaza kuboneka, noneho hakagira umuntu wese akajya avuga izina rye kugira ngo tubikore, kandi buri muntu wese aze kubyihamiriza neza. Ye Mutimukunze Jean de Dieu. Umugabo Nizeyimana Jean Paul. Imana Vedasta. Murwanashyaka Jean d'Amour. umuntu ajya avuga cyane. Yewe Sindayigaya François. Yego. Umuntu urajya uvuga cyane turajya tumuha amashyi. Ntago twumvise uriye. Musafiri Jean Claude. Yego rwose. Munyaneza Gilbert. Yego. Niyigaba Theoneste. Theoneste rwose. Ndereyimana Filimone.
Filimoni rwose yewe Dusabimana Public y'urugo rugira jambo y'urugo rugira jambo Abumugisha Alphonse yego Alphonse Sibomana Aimable yego Abarurema Aimable. okay bose tubashimire aha amazina mwamaze kuyavuga bango nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo abagabo bose basubiremo nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uyu ko nemeye kujyana uyu yego nyina ndashimye Savoroniya Gusenga Dance ishimwe Pelagie Urusenga Rachel Timukiye Chantal Mwihoreze Divine Mukanyandwi Dative Mukanzabarashimana Pefan Mukanyandwi Jeannette Nibagwire Josiane Niyo nshuti Edisa Mawe n'Imana Fani Mutoni Nadine okay twagiye tuzamura ibiganza muzamura ibiganza byanyu by'iburyo wigikuraho ikiganza ngo ambere umugore musubiremo cyane ngo ambere umugore dushyingiranywe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamukunda yaba ari muzima mujye musubiramo cyane yaba ari muzima cyangwa arwaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu munezero nzakomeza kumubera umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye sinzigera nifuza abandi bagore muvuge cyane sinzigera nifuza abandi bagore tuzabana karamata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera Imana ibimfashemo Imana ibaha umugisha mukomeze muturebere ko abagabo barimo barabivuga neza ariko bagerageje tubashimire rwose yewe Mukanyandwi Dative ego abanzirye ego yewe Mukanzabarushimana Epifani yewe Mukanyandwi Jeannette mujye muvuga cyane yewe Nibagwire Josiane yewe niyo nshuti Edisa yewe Muhawe n'Imana Fani yewe Umutoni Nadine yewe Mukeshimana Ernestine ego rwose yewe Nyirandashimye Savroniya ntago turyumvise yewe Nyirandashimye Savroniya ego yewe Musengimana Godanse yewe Nishimwe Pelagie yewe Urusenga Rachel yewe Mutimukeye Chantal yewe Mwihoreze Divine ego muzamuye ibiganza byanyu by'iburyo muzamuye ibiganza byanyu by'iburyo noneho nitugera ku izina ry'umugabo murahita muvuga amazina y'abatware banyu musubiremo ngo nsezeranye ndi imbere y'Imana muvuge cyane nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uyu nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye mu bukire cyangwa mu byago cyangwa mu munezero nzakomeza kumubera umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye sinzigera nifuza abandi bagore
ko nemeye kujyana n'uyu ko nemeye kujyana n'uyu ko nemeye kujyana na niga wa Theoneste ego Habimana Patrick ego abo mugisha Alphonse yego Abarurema Aimable Sibomana Aimable ego Ayurugo Rugira Janvier yego Dererimana Frem yego ibiganza ntago mbibona hejuru Mutima ukunze Jean de Dieu yego Nizeyimana Jean Paul Habimana Vedaste Murwanashyaka Jean d'Amour Sindayigaya France Musafiri Jean Claude Munyaneza Gilbert yego murambuye ibiganza by'iburyo twagiye ngo ambere umugabo muvuge cyane ngo ambere umugabo dushyingiranywe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu munezero nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye sinzigera nifuza abandi bagabo tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera Imana ibimfashemo Imana ibaha umugisha mwinshi twongere dukomere Imana amashyi menshi ku bw'abageni bacu buri mugeni ahindukirire buri mugabo ahindukirire umufasha we bamaze gusezerana amuhobere nari kuzifatira ariko nimuzidufashe turebe waba ufite impeta ifite itandukanirizo we ayimpereze ikaba ifite ahantu ikaze mwese mwarebye zirahuye neza abagabo mwazirebye neza okay ngaho rero fata ikiganza cy'ibumoso abagabo mufate ibiganza byanyu by'ibumoso konde bari byiza emwijuru ego abaririmbyi murakoze fata umudamu wawe yego urutoki bambaramo impeta muraruzi sawe bizamera bite mwijuru ngaho ibaze igihe indirimbo itari ikenewe sinzi aho wari wagiye rwose ba wihanganye dusoze Yesu aguha umugisha ariko wari utabaye mama aha noneho mugiye kubambika impeta musubiramo aya magambo kandi mube muretse kuzibambika kandi mube muretse kandi mujye mundebera ko ayo magambo bari kuyavuga abagabo musubiremo vuga ngo mwambitse impeta y'urukundo aha urajya ugenda buke buke urajya uyijyana buke buke ntago murasoza mube muretse urajya ugenda buke buke musubiremo cyane uvuga ngo nkwambitse impeta y'urukundo ngusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose mbihamije mu izina rya data wa twese n'umwana n'umwuka wera muvuge ngo amena abadamu nabo bafate impeta
abagabo nabo babikore kwa kundi, babahe ikiganza cyabo cy'ibumoso hanyuma babambika impeta. Namwe muraba muvuga aya magambo kandi mukurikire uyahindukira umuntu ugiye kwambika impeta. Nuko muri kubikora murebane yimwambika umureba umusekera. Ibintu byo kurakara mwemuretse ibintu byo kurakara rwose mubyibagirwe. Sawa, mugiye kuba muvuga aya magambo, vuga ngo nkwambitse impeta y'urukundo. Abamama basubiremo, ngusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose, mbihamije mu izina rya Data wa twese, mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amena. Imana ibaha umugisha mwinshi. Hita umuhobera rwose ntureba. Imana ibaha umugisha. Ibyiza ntawabigaya, n'uwabigaya yabahinyuye Imana. Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza. Imana ibaha umugisha. Muzamure ibiganza byanyu by'ibumoso, mwereke imiryango n'itorero muti Ibi bintu ni byiza, ubukwe ni bwiza. Amen. Imana ibaha umugisha. Nagira ngo itorero ryose muhaguruke, sabe abashumba banyegere. Twagize umugisha, mushumba wa zone yacu ya Gikondo Kigarama, Revera Denis, by'umwihariko akaba n'umushumba wa Sejemu. Twari bubane kuva kare ariko agira izindi nshingano, nawe turamwiyegereje. Imana imuha umugisha. Abageni bose bagiye gutambuka baze hano bapfukame, hanyuma dusenge. Itorero ryose naryo rirahaguruka, dusengere iyi miryango mishya Imana itanze. Protokole mwadufasha. Ibi bintu ni Yesu wabikoze, we turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu wabikoze, we turanezerewe. Hanyuma umuntu arebana na mugenzi we, mufatane murebana, mufatanye ibiganza. Buri muntu wese, umugore afatane n'umugabo we. Mwamaze gushyingirwa rwose, tugiye kubishimira Imana tuyereka uru rugo. Urahindukira gutya umufate mu kiganza. Yego, mwihangane. Yego, namwe murebaho mupfukamaho murebana ariko ku buryo n'ubafotora aza kubabona. Muri guseka mwishimye. Imana ibaremeye amateka rega, ntabwo ari byo kwishimira. Haleluya. Nukuri navuze ngo muhaguruke, kereka niba iyi ndangururamajwi itari kugerayo. Muhaguruke twishimire ubukwe bwa bene Data. Turagushima ko hari amateka uremye uyu munsi. Niwe washimye ko umugabo ataba wenyine, ukamushakira umufasha umukwiriye. Aba bari barabanye, ariko mwami uyu munsi wa none baje imbere yawe kugira ngo uhamye amasezerano yabo. Turagushimira kuko ari wowe wubaka urugo kandi ukarukomeza. Ijambo ryawe ryaravuze ngo iyo aba atari wowe wubaka inzu, abarinzi baba barindira ubusa. Turagushimiye kuko ari wowe uzakomeza kubashyigikira, bakavuga rumwe, bagahuza ibitanye ngo byo mu gihe cya none. Mwami ubyirukane, dusenye imbaraga zose zisenye ingo,
turirukana imbaraga z'abadayimoni zisengo mu izina rya Yesu. Reka uzababera Imana, bakubere abahungu n'abakobwa. Mwami Yesu, turagushimiye kuko ari wowe utanga kubyara, byaro rwabo ruzaba urubyaro rukubaha kandi ntiruzabura ikirutunga. Mu izina rya Yesu bazakubahishe, bazabyare urubyaro rukubaha, nabo bafite babyaye nabo bazakubahe. Kandi mu gihe gikwiriye Mwami, ubahe impano zikwiriye abakunzi bawe kugira ngo bagure ubwami bwawe. Turabasengeye mu izina rya Yesu. Mwuka wera ayobora urugo rwabo, ayobora ibitekerezo byabo, ayobora ibyifuzo byabo. Turabasengeye kugira ngo urugo rwabo urubemo, kubera ko urugo ari umushinga wawe, nawe uzakomeza kubashyigikira muri byose. Kandi dusabiye umugisha ababashyigikiye, ababasengeye, abababaye hafi, duhuje ibiganza dushima izina ryawe. Turagushimiye n'impundu nyinshi zivuze izo kugushima mu izina rya Yesu, amen. Muhagurutse kandi nizere ko namwe mwari muri gusenga hari ikintu mubwira Imana. Ahangaha mugira ikintu muhabwirira Imana, ni amateka mashya mu izina rya Yesu. Imana ibaremere ubuhamya bushya, Imana ibaremere ibishya mu izina rya Yesu. Muba Felicite rwose wa muririmbyi aririmba ka karirimbo, abashumba barihangana bose babakoreho, babahe felicitation, hanyuma tuze gukomeza. Imana ibahe umugisha. Ibi bintu ni Yesu wabikoze, we turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu wabikoze, we turanezerewe. Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza, ubukwe ni bwiza, aba bageni ni beza. Ibi bintu ni Yesu wabikoze, we turanezerewe. Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza, ibi bintu we, Imana ibahe umugisha. bintu we. Imana ibahe umugisha. Yewe Pasiteri Hagenimana Anastase, kubw'ububasha mpabwa n'Imana n'itorero rya ADEPR, nemeje ko kuva uyu munsi Ndereyimana Filimoni abaye umugabo wa Nyirandayishimiye Saver, kandi ko Nyirandayishimiye Saver abaye umugore wa Ndereyimana Filemo, kandi ko ay'urugo rugira Janvier abaye umugabo wa Nishimwe Pelagie, kandi ko Pelagie abaye umugore wa ay'urugo rugira Janvier. Nemeje kandi Niyigaba Theoneste ko abaye umugabo wa Mukeshimana Ernestine, kandi ko Mukeshimana Ernestine abaye umugore wa Niyigaba Theoneste. Nemeje kandi ko Murwanashyaka Jean d'Amour abaye umugabo wa Nibagwire Josiane, kandi ko Nibagwire Josiane abaye umugore wa Murwanashyaka Jean d'Amour. Nemeje ko Musafiri Jean Claude abaye umugabo wa Muhawenimana Francine, kandi ko Muhawenimana Francine abaye umugore wa Musafiri Jean Claude. Nemeje kandi ko Habimana Vedasta abaye umugabo wa Mukanyandwi Jeannette, kandi ko Mukanyandwi Jeannette abaye umugore wa Habimana Vedasta. Nemeje kandi
Nizeyimana Jean Paul ko abaye umugabo wa Mukambarushimana Epiphanie, kandi ko Mukambarushimana Epiphanie abaye umugore wa Nizeyimana Jean Paul. Nemeje kandi Dusabimana Patrick abaye umugabo wa Musengimana Godanse, kandi ko Godanse abaye umugore wa Dusabimana Patrick. Nemeje kandi ko Mutimukunze Jean de Dieu abaye umugabo wa Mukanyandwi Dativa, kandi ko Dativa abaye umugore wa Mutimukunze Jean de Dieu. Nemeje kandi ko Sibomana Aimable abaye umugabo wa Mutimukeye Chantari, kandi ko Mutimukeye Chantari abaye umugore wa Sibomana Aimable. Nemeje kandi ko Sindayigaya François abaye umugabo wa Nyirashuti Edisa, kandi ko Edisa abaye umugore wa Sindayigaya François. Nemeje kandi ko Habumugisha Alphonse abaye umugabo wa Horusenga Racheli, kandi ko Horusenga Racheli abaye umugore wa Habumugisha Alphonse. Nemeje kandi Habarurema Aimable abaye umugabo wa Mwihoreze Divine, kandi ko Divine abaye umugore wa Habarurema Aimable. Nemeje kandi Munyaneza Gilbert ko abaye umugabo wa Umutoni Nadine, kandi ko Nadine abaye umugore wa Munyaneza Gilbert. Nuko Ikimana yateranirije hamwe ntihakagire umuntu ugitandukanya. Uwiteka abaye umuhamya w'ibyo gushingirwa kwanyu, twese tuvuge ngo amen. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Ndagira ngo mpite mbasomera n'iri jambo riri mu Kubara igice cyaho cya 6 murongo wa 24 havuga ngo Uwiteka abaho umugisha abarinde, Uwiteka abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uwiteka barebe neza abaha amahoro. Twese tuvuge ngo amen. Ndagira ngo umuntu afate mugenzi we mu kiganza, nsubiremo iri jambo. Yego, fata mugenzi wawe mu kiganza, tubatureho uyu mugisha mu izina rya Yesu. Uwiteka abaha umugisha abarinde. Reka tubyature mu izina rya Yesu twese. Uwiteka abaha umugisha abarinde. Uwiteka abamurikishirize mu maso he. Uwiteka abagirire neza. Uwiteka barebe neza. Kandi kuva uyu munsi Uwiteka abaha amahoro, ntibakagira icyiza bakena bari imbere y'Imana no mu miryango yabo. Tubyatuye mu izina rya Yesu Kristo. Twese tuvuge ngo amen. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Ndagira ngo iyo tumaze gukora uyu muhango tubashyikiriza certificate cyangwa ibyemezo by'ishimwe nk'abantu bitwaye neza bagakora uyu murimo wo kwemera isezerano no gusezerana na mugenzi we, kandi bagasezerana kubana akaramata kugeza ubwo bazatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Babirahiye, ntabwo tubisubiramo, ahubwo ndajya mvuga amazina, abashumba badufashe babashyikirize izi certificate zabo. Bibaye byiza ngira ngo niba barajya baguma hariya, ariko aho bari kugira ngo dufatanye. Iya mbere reka nyitange ya Niyigaba Theoneste na Mukeshima, 'Mukeshimana' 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 'Mukeshimana'
ego ngo murajya muza hano abashumba ariho bazibahera kugira ngo okay barajya babasangayo. Yego rakoze. Ego mufateho mwembi. Murabinezerewe. Imana ibaho umugisha.